Ese waba warigeze gutandukana n'umuntu, ariko nyuma y'igihe akakugaragariza ko agushaka cyane, wibaza impamvu? Uyu munsi tugiye kubabwira ibintu bitanu bikomeye ushobora gutuma ex wawe akwifuza, ndetse agasaba no musubirana. Fata akanya wicare neza, iyi videwo ntigucike. Ikintu cya mbere, kwishimira ubuzima utamukeneye. Niba wishimye utamuhamagara, utamwandikira, abantu barushaho kwifuza ibitari hafi. Ex wawe iyo abona ko utamukeneye, ahubwo ukishimira ubuzima bwawe, bituma yibaza impamvu utamwitayeho, kandi atangira kukwifuza. Ikintu cya kabiri, guhinduka mu buryo bwiza. Ukoze siporo, wambaye imyenda mishyashya, imyenda myiza, akarusho gusa neza. Iyo ahuye n'amafoto yawe cyangwa akabona update yawe kuri status, agatangira kubona uko wishimye, uko uri mwiza, bituma yumva yarakoze ibintu bibi cyane, akongera akakwifuza. Ikintu cya gatatu gikomeye cyane, kudakora icyaha cyo kumwirukaho. Iyo umwirukaho, aba abona yuko nyine ukimuharaye, nicyo kintu cy'icyaha gikomeye cyane. Ntiwihutira kumuhamagara no kumwandikira buri kanya, ahubwo wungira ku buzima bwawe. Gusiga ex yawe akibaza aho wagiye n'icyo ukora, bituma akumbura bwa buzima mwirirwanagamo, abantu bashaka ibirimo nyine kuboneka byoroshye, nyine ibyishimo mwabaga mufite, akumva arongera arabikeneye. Nicyo kintu cya gatatu gikomeye cyane, kandi ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ikintu cya kane gikomeye cyane, nucyitaho nta kabuza ex wawe azakugarukira. Kugaragaza nk'uwishimye n'abandi. Iyo abona ko ushobora kuba umeze ku bandi bantu nyine, bituma yumva afite competition, icyifuzo cyo gusubira cyiza. Iyo yumva ashobora kukubura burundu, aribaza ati: "Ese koko naramuretse akajya ahandi?" Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Ikintu cya gatanu gikomeye, ari nacyo cya nyuma, nugikora uko bino bintu byose nabikubwiye, ukabikora ku murongo, ex wawe azakugarukira. Ubikora, ukanda subscribe kugira ngo video nk'izi ngizi zitazajya zigucika. Gukomeza kuba umuntu wubashywe cyane kandi wiyubaha, kandi birenzeho n'akarusho, ntiwamusebya niba wiyubaha, ahubwo ukomeje ubuzima bwawe neza. Iyo umuntu yagusize akumva ko utagira nabi, ahubwo ugakomeza kuba umuntu w'intwari, w'intangarugero, bimwumvisha ko ashobora kuba yarataye umuntu w'ingenzi cyangwa umuntu w'agaciro. None se wowe urumva wowe wagize ubibona kuri ex wawe, cyangwa se ushobora kuba umwumva ko ari wowe wabaye uwo muntu? Subiza muri comment, subscribe kugira ngo utazacikwa n'iyindi nkuru ishingiye ku rukundo, imibano y'ubuzima busanzwe. Gusa ibi bizagufasha nubikora ukabikurikiza uko mbikubwiye, I promise. Dore funga akamaye, ukore gahunda ihari n'igitore 24 muri studio, ndi guhiga icyo uteye itore, nakora ugahita igahera iyo amarira agakizwa n'intore. Burya umusonga wundi ntuzakubuza gusinzira, suka amarira menshi gusa barangaba bana inzira bagisurihe kubuze nimukwame ngendahuze, ndi kuguruka, ndi bize, ndi kuribwa nkaho mvuye ku gise, amarira apfumuye umutima, icyo sigaje gusa ni ukuva kwizima, nimwumva no zitarazima, fresh talent duheze ku gasima, depression niyo gu turi gushinzwe amahugu, ntitugikorera inyungu kri pow, turi ku nkombe, twabuze umusaruro, ubu ni danihiri, turatabaza rupfu cyo ngwino dutware di epama. Oya, njye mbikora gutyo.